ariko ubundi mwebwe muramara cyane. Gose turarara. Aho yagiye murahazi namwe namubakurikiza. Ahubwo ubu nawe. Hai niki. Cyangwa bibona umuntu yageze i Kigali ntajya ataha. Muzo hataha. Ako binjyabaho ngo ndabazi ushobora kugenda ugahugira mu byawe cyangwa ibiyobyabwenge bikagutwara ukanyura. Mama atarapfa amagambo yasekejwe ntabwo yibuka. Yambwiye ko nzakuba ibihe byose. Bidesha. Kuna kumenya. Nta mikino mu kazi kanjye. Reba uko umaze guhinduka shana aragutoraguye mu muhanda. Ariko muri ibi ni byo wanzaniye ahangaha. Muhungu wanjye icyo utumva ni iki ariko? Yakunye. Ikintu cya mbere ntubyara uburaho ubwataranye. Nakuzanye kugira ngo ubinka hano. Ntuzama umwana. Byara gute nawe utamaye umwanya. Ubwizi fate ibuye mu ndagura no meza no kubyumva. Cyangwa fate ishoka imbano muziki. Mva rero muri mwe bwarimo umugambanyi. Kambanyi wese abaye umugambanyi cyeka abaye wowe wirira n'umugore wawe. Umugore wawe yarajya batukura wagira ngo akaranze mu mamesa. Murarya mwene nta kintu mutwihera. Narakwiyemye kugenda ibyo nkora. Shiri narakwiginze inshuro nyinshi. Basi waza mfashe ariko ese kuko akazi numvise ni mama. Mana we. Siko nagushingiye mbona ko nta kibazo. Umwana ahora ndira yuko utamufata neza. Mu by'ukuri ni igicyura mu buzima bwawe. Giye ngo nzemere nitange bishoboka nyigukore ariko sha umwumvira umwana. Yambwiye ngo unamuhondagura ko nta gaciro umuha mu rugo. Yarakubeshye rwose.